Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya SAVEUR DIVINE. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavuga butumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa SAVEUR DIVINE. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Yesu nashimwe bakundwa bene data dufatanye gucungurwa n'amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo. Ndabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi basuje ku bwa SAVEUR DIVINE. Iyo muganira ni BAGABO Joseph uko maze kubimenyera urubuga SAVEUR DIVINE bategura insanganyamatsiko runaka tukayigaho mu gihe cy'icyumweru, tukaganira ku ijambo ry'Imana tukareka Imana tubwira muri iryo jambo ryayo. Iki cyumweru turimo tuganira ku nsanganyamatsiko dusanga muri Yesaya ibice 40 murongo wa 29 n'umurongo wa 30, aho havuga ngo ni intege barambiwe kandi tibashije umwongeramo imbaraga. Abasore bigenda bazacogora baruhe, bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose. Ariko uyu murongo wa 29 niwe nkabire cyane ngo ni intege barambiwe kandi nutibashije umwongeramo imbaraga. Ndashima umwami wacu Imana yacu wera wa Isiraheli ujye intege barambiwe nutibashije ikamwongeramo imbaraga. Imana yacu ni Imana y'imbaraga, ni Imana y'ubutware kandi Imana y'ubushobozi. Igihe cyose tuyemere ko ntacyo dushoboye, yo iraza ikabana natwe kandi ikadufasha ikaduha imbaraga. Iyo tuyemere ko dushaka kugira icyo dukora, iyo tuyemereye ko hari ibyatunaniye dukeneye yuko iduhamo imbaraga, iyo tuyemere ko aribyo tugiye gukosora bitse nk'aho byarangiritse, Imana yacu iraza ikabana natwe ikaduha imbaraga kandi bigashoboka. Wibuke ijambo ry'Imana, Imana ihamagara Gideyoni kujya gukora umurimo ukomeye kugira ngo akure ubwoko bw'Imana mu buretwa. Yamusanze ahantu ngo marayika yamusanze ahantu ngo Gideyoni we ngo ndagira ngo gutume ugende ukura ubwoko bwanjye mu buretwa. Gideyoni aramubwira ati ntacyo nshoboye nta nicyo nanakora, ariko Imana yamubwira ngo genda kuko nabonye uri umunyembaraga. Gideyoni aramubwira ati ntago ni umunyembaraga nta nicyo nashobora, ariko Imana yamubwira ngo genda uko imbaraga zawe zingana. Reka nkubwire ngo iyo Imana itwemereye gukorana nayo mu mbaraga zacu nkeya iradushoboza ikaduha imbaraga. Twasomye ngo ni intege abarambiwe. Iyo uyemereye gusa, ikibazo ni ukuyemerera yuko udashoboye, ni ukuyemera yuko hari ibigiye kukunanira, ni ukuyemera ko wari urambiwe, ni ukuyemera ko wari utentebutse, ubundi iraza ikaguha imbaraga. Iyo usomye ijambo ry'Imana muri Nehemiya ibice 2:17, Nehemiya ibice 2:17 haravuga ngo mpera ko ndababwira nti ntimureba ko tumeze nabi, ku Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye, nimuze twubake inkike z'i Yerusalemu tutagumya kuba igitutsi. Uyu mukozi w'Imana Nehemiya yahagurutse ashaka kubaka kubera ko yari amaze kubona yuko ibintu bidasa neza, abona ko Yerusalemu habaye amatongo, abona ko inkike zasenyutse, agambirira mu mutima we agira ishyaka. Abo yari ari mu gihugu cy'ubunyage Babuloni ari bati bireka mpaguruke ngende njye kubaka. Aho yari ari nubwo yari mu bunyage, ariko Bibiri tubwira ko yari abayeho neza, ko yari ibwami nta kibazo yari afite, kandi aho yari umutoni rwose yari akunzwe. Ariko kubera ko yagize ishyaka ryo kugira ibyo akosora, kuko yagize ishyaka ryo kugira ibyo atunganya, aragambirira ngo abisaba na shebuja nawe ati ndakwiye kugenda nkajya kubaka. Hari ibikoresho wamuhaye, hari ibyo wamufasha, nusoma kitamo neza uzumva uko byagenze. Ariko njyewe cyo ngambire si ukuvuga cyane izi nkuru za Nehemiya, ni ukukubwira ko Imana ari intege abarambiwe. Njya nkubwira ngo iyo urambiwe, iyo udashoboye, Imana iragushoboza. Muri ibyo yararemye ngo yewe urushye wiremerewe ngo bibwire Yesu niwe nshuti ihebuje, nta nindi wabona imeze nkawe. Reka nkubwire ngo niyo ihinege abarambiwe nutibashishije umwongeramo imbaraga. Waba wumva uri mu gihe intege zicitse, waba wumva hari ikintu kiri imbere yawe ubona kikugoye utabashije kugira icyo gikoraho, waba wumva imbaraga z'umwuka zisa nkaho zikuguye, ugeze mu bihe wumva gusenga, ugeze mu bihe wumva kubana n'Imana cyane bisa nkaho biri kukugora. Ariko nagira ngo nkwibutse wongere usubize amaso yawe inyuma, wibuke ibyagiye biba ku batubanjirije. Igihe cyose bagiye bumva intege zibaye nkeya mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri, bagiye begera Imana ikabaha intege kandi bagakomera. Reka nkubwire ngo niyo intege abarambiwe nutibashishije kandi
imwongereramo imbaraga. Uyu Nehemiya ngo arahaguruka aravuga ati ngewe ngiye kubaka. Ndaje kubwira ngo yahuye n'abamurwanya, yahuye n'abashaka kumutangira mu cyifuzo yari afite, yahuye n'abatumva intego yari afite, ariko kuko yari ahagurutse azi neza ko uwo agiye gukorera, azi neza ko ibyo agiyemo ashyigikiwe n'Imana, aravuga ati nubwo imbaraga zanjye zaba nkeya ariko ndabizi ni intege abarambiwe, kandi nutibashishije imwongera imbaraga. Reka nkubwire ngo Imana yamwongeye imbaraga, n'abahagurukanye nabo kubaka Imana ibongerera imbaraga. Igikorwa bari bagiye gukora kirakoreka kandi kirarangira, igikorwa gitanga umusaruro. Reka nkubwire ngo imbere y'ibintu biri imbere yawe, imbere y'ibigukomereye, imbere y'ibibazo, imbere y'ingorane, imbere yo kumva uri mu gihe imbaraga zabaye nkeya mu buryo bw'umwuka cyangwa se mu buryo bw'umubiri, imbere y'ikintu cyose gisa nk'igitumye wumva imbaraga zibaye nkeya, imbere y'ikintu cyose gituma wumva usa nk'ucitse intege, reka nkubwire ngo nyura utumbure amaso urebe Yesu gusa, niwe uha intege abarambiwe, kandi nutibashishije imwongera imbaraga. Nahawe kwemera yuko udashoboye, nahawe kumubwiza ukuri. Umuremyi umwe yararirimbye ngo yabwije Imana ngo bwiza Imana ukuri. Biragushobokera kugira ngo ubwire Imana ukuri, ubwire Imana ngo Mana, ahangaha ndumva ntabashije, ahangaha ndumva njyewe ntashoboye, ahangaha ndumva njyewe ntacyo nakora, ahangaha ndumva ntagenda njyenyine. Utumire Imana mu buzima bwawe, utumire Imana mu mibereho yawe, tumire Imana muri proje yawe, tumire Imana mu byo ukora byose, tumire Imana mu bugingo bwawe. Naho ubona ugiye gutsindwa, niyihe intege abarambiwe, kandi nutibashishije imwongeramo imbaraga. Batubwiye ngo abasore b'izegenda bazagenda bacogore rwose baruhe. Reka nkubwire ngo abandi badafite ibyiringiro byabo ku Mana bazacogora baruhe, bakwirukanka, bakoresha uburyo ubwo aribwo bwose, ariko kuko ibyiringiro byabo bitari ku Mana ntibizakunda. Ariko weho ufite ibyiringiro biri ku Mana, Imana izabana nawe kandi izagushoboza. Reka nkubwire ngo dufite ingero nyinshi Bibiliya yagiye itwereka z'abantu bari bumvishije bananiwe, z'abantu bari bumvishije ntacyo bashoboye, ariko ku munota wa nyuma bahamagara Imana, Imana ikamanuka ikabongera imbaraga n'intege, bakagera ku cyo bari bagiye kugeraho, bakagera ku cyo bari biyemeje kugeraho, kandi bikaba byiza, kandi bikaba ibintu by'umugisha. Twatanze urugero rw'uyu mugabo Nehemiya, uzasomereza kino gitabo uzabireba. Byari bigoye mu itangira, ntabwo byumvikanaga, wari umurimo ukomeye, wari umurimo uremereye, abanzi bari barimo bari benshi, kandi abamurwanyaga bari benshi, ariko kubera ko yitabaje Imana akabana n'Imana, Imana imuha intege, Imana iramushoboza, kandi Imana imugeza ku cyo agomba kugeraho. Nta muntu n'umwe nigeze mbona wahamagaye Imana ayisaba kugira ngo ibane nawe, igendane nawe, imufashe ngo Imana imutererane. Niyihe intege abarambiwe, kandi n'umuntu wese utibashishije imwongeramo imbaraga. Mu bintu Imana ikunda n'ijwi ry'uyisaba ngo n'ijwi ry'umuntu yisaba ngo ngwino tubane, n'ijwi ry'umuntu yihamagara ngo ngwino dukorane, n'ijwi ry'umuntu yihamagara ati ngwino umfashe ubane nanjye, ugendane nanjye muri ibi ngibi. Tumira Imana mu bintu byose ubona bikugoye, tumira Imana mu bintu byose ubona bikuremereye, niyo izaguha intege, niyo izakubashisha, kandi uzagira ku cyo ugomba kugeraho kubera ko ushyigikiwe n'Imana. Yewe urushye, yewe uremerewe, ngo bibwire Yesu. Nuko umuririmbyi yaririmbye, yewe urushye, yewe uremerewe, bibwire Yesu, bibwire Yesu. Reka nkubwire ngo waba urushye, waba uremerewe, mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'umwuka, ariko tumira Yesu, bibwire Yesu, niwe uzaguha intege, niwe uzagushoboza. Niyo yonyine intege abarambiwe, kandi n'utibashishije imwongeramo imbaraga. Kuba utabashije, kuba utibashije, kuba urambiwe si ikibazo, ahubwo tumira Yesu, kuko aho ngaho uhagaze, muri icyo gihe urimo, muri uwo mwanya urimo, muri ako gahe urimo, Yesu akunda kuza akabana nawe, kandi aragufasha akugeza aho ugomba kugira amahoro. Imana yo mu ijuru igushoboze, nanjye inshoboze. Muri ibi bihe turimo duhamagare Yesu, azaduha intege mu gihe cyo kurambirwa, azatubashishe mu gihe cyo gushogora, kandi Imana yacu izabana natwe, izadufasha. Nuko mbasabiye nanjye nisabira mu izina rya Yesu Kristo, amen.